ikaze ku isimbi rya Yesu TV muri kumwe nanjye isimbi rya Yesu coach counselor mentor motivator my family my first ministry my family my family my family my family my first ministry my family church. Turabakunda cyane kandi turabishimiye. Uyu munsi tugiye muri sije iryoshye cyane tugiye kuvuga kandi ndabakunda kandi ndabashimiye inbox message zanyu rwose appreciate ndabakunda kandi nukuri merci grand merci kuba message dutambutsa ibageraho kandi mukambwira muti turishimye mushire like mukore comment ni byiza biraryoha binyongera morale no kumva ko ndi kuganira n'abantu bankunda bari kunyumva kandi bankunda nkunda gukundwa icyama mukankunda kandi abiziko ni mu nkunda muzumva ibyo ndi kubabwira bizabafasha tuzaryoherwa twese yaba ngiye uvuga yaba nawe nyumva. Tugiye kuvugana ibintu 10 biranga depression mu rukundo. Ibintu biranga depression mu rukundo. Abantu bafite depression reka mbabwire gukunda mu buzima sindabona ikintu kiryoha nko gukunda, ariko kandi nanone sindabona ikintu kideprimisha umuntu kituma umuntu ababara nk'urukundo, kuburira ibintu we expectingaga mu rukundo. So rukundo ni rwiza kandi niko bimeze. Please inzuzamuka iba ndende, please kuhananukaho bigira ingaruka nyinshi bikanavuna cyane. Rero nta gitangaza bibaye mva nkubwira akantu ka mbere kazakwereka ko tayari waguye muri depression y'urukundo, wamaze kabisa kuhananuka cyangwa gushwanyagurika. Ntabwo nzi uko depression ndi bisobanura ariko imaze kuba imvugo pe tuzayishyira mu Kinyarwanda muri amagambo y'amatirano nayo tuzayitira. Kantu ka mbere kazabikwereka ko utangiye kuba amarangamutima yawe yangiritse, uzatangira kubura ibitotsi. Iyo ni sinye ikomeye ya depression, kubura ibitotsi. Depression ni indwara ifata mu marangamutima y'umuntu, ifata muri soul, ahantu iaffecta ubwenge, ikaffecta ubushake, ikaffecta amarangamutima, ibigumbagumba, ibishobisho, ibipatosi niba ariko twavuga bya bintu nyine biryoshye biraho ngabo. Rero nicyo tugiye kuvugana tuvuga ngo ikintu cya mbere kizabikwereka nuko uzatangira kubura ibitotsi. Kantu rwose ibitotsi byawe bikaba desordonné, ukagira mu buriro ukabura ibitotsi. Ntabwo none wanahumiriza rukuno umuntu asaka gusinzira ku ngufu, wanahumiriza ukumva mu mutwe mw'imbere hanze gusinzira pe harahagaze, byerekana umuntu warwaye mu marangamutima. Ka kabiri ni agahinda gaherekejwe n'umubabaro, n'ububabare runaka. Agahinda kenshi ugahora wumva ufite agahinda, ugahora wumva ufite umubabaro kandi bikajyana n'amadouleur. Ububabare quelque part, hari abantu bababara amenyo, ugahora urwara amenyo muri iyo minsi, umugongo, muri bas ventre se, amaguru, hari umuntu ufatwa no mu ivi cyangwa ukuguru runaka igice kindi kubera umubabaro. Ibyo ni ibintu bifata abagabo bigafata n'abagore, ntabwo ari ibintu by'umuntu umwe. Depression yabereye mu rukundo, muri relationship, igifata gutyo ukumva ufite agahinda kari somewhere. Urumva nanone biterwa na personality y'umuntu. Abagabo bo bashenjagira bashira mu imbere, ariko ugasanga amenyo, umutwe udashira, hari parti imwe y'umubiri ihorana ibibazo. Kandi igihe kimwe kera abantu bagiye kwa muganga, twajyanye n'undi mu mama kwa muganga, ngewe icyo gihe ntago nari muherekeje. Hanyuma yararwaye, umuganga aramubwira ngo ubanye gute n'umugabo wawe. Twatashye uwo mama yabisetse cyane, avuga ati se kiriya kigabo ni ikihehesi, kiriya kiganga none se bihuriye he ko nkibwiye ko ndwaye, ndamuri mubwiye yinjire mu buzima bwanjye n'umugabo. You know,
so ntago yarazi ko ibyo bintu bishobora kuafecta muri relationship ufitanye ibibazo n'umugabo cyangwa n'umugore, ko bishobora gutuma urwara mu ivi, umugongo, cyangwa ubabara ahantu runaka, cyangwa amenyo, cyangwa umutwe udakira. So bifite ahantu bihuriye rero, agahinda gakabije karimo umubabaro, noneho bigatuma uribwa quelque part mu mubiri. Cyo nacyo ni ikimenyetso cy'uko ufite depression mu rukundo. Aka gatatu ni ukugira akavuyo mu mirire. Urumva akavuyo mu mirire harimo gutakaza apeti cyangwa ikaba nyinshi. Hari abantu benshi iyo afite ibibazo, afite ibintu bitagenda neza muri we, atakaza apeti burundu. Ukamubaza n'ibiryo akunda, akumva nta kintu ashaka kurya. No kurya bya biryo yakundaga, amafrite, abantu benshi turabikunda ibiryo by'amavuta, nubwo bitaba ari biryoshye, yego si byiza ku mubiri, ariko mu kanwa biraryoha. Ku rugero aho ushobora kunywa fanta ntiwumve isukari irimo, icyo gihe ni signe ya depression ikomeye, aho urya ushobora kurya uhumirije, urya gusa kugira ngo udapfa, nabwo ukarya hashize igihe kamera nk'umuntu bijugunyayo kugira ngo gusa iminsi itambuke. Rero aho ngaho ni signe yuko wageze ku kigero cya depression muri relationship, mu rukundo. Bishobora gufata n'abantu bakundana bisanzwe batarageraho kuba mu rugo, bishobora kuba byaba no ku bantu babana cyangwa se bari muri procedure zo gutandukana n'ibindi bintu. Brokenness, kuba relationship yawe iri kugenda usenyuka uyireba. Ibyo bintu rero bitera iyo depression mu mirire, kubura apeti. Hari noneho n'abandi bantu arya cyane, uko atekereza, uko ibitekerezo bimeze nk'imashini iri kwikaraga, ariko arya mu gati, ikintu cyose kimuciyeho akumva anejejwe no guhekenya. Abo bantu nabo babaho muri iyo season, ni babandi wumva ngo njyewe iyo mfite ibibazo ndabyiboha. Kenshi ujya usanga ari ukubera byamuteye kurya cyane. Ikindi kimenyetso cya gatanu kizakwereka yuko ufite depression mu rukundo, ni ibitekerezo bibi biri negatif, yaba ku bantu yaba ku kintu. Iyo stade ni stade umuntu ageraho ntagira akantu na kamwe kari positif. Iteka ryose wareba inzu ugahita uyimagina yaguye, wajya mu modoka ugahita wimagina ikoze accident. Iteka ibitekerezo byawe biri negatif, uba utangiye uri muri depression. Depression burya iba yatangiye kukugaragaraho igihe cyose ibitekerezo byawe biri negatif. Umuntu yagiye ahantu yavugana n'umuntu kumva ni wowe bavuga kandi bari kukuvuga nabi. Nushobora no kugira agatekerezo kavuga ngo bari konkorerana ko nambaye neza, cyangwa muri iyi minsi ko kuriya mugore asa neza muri iyi minsi. Icyo gihe ibitekerezo byawe bihora bikubwira ibintu biri negatif. Yatinda gutaha agahita avuga ati okay, yaciye mu bandi bagabo, yaciye mu bandi bagore, utangiye kugira depression cyangwa se uri muri depression. Yakuvugisha, yazamura ukuboko uti aranyica, niyo yamvugo mwumva hano hanze, mugiwe narigendeye kuko nabonaga ashobora no kunyica. Iyo uri muri depression, ikintu cyose ukibonamo negatif, ikintu cyose ukibona muri ampleur, mu buremere, ugihe uburemere kidafite muri make. Kubera iki? Urarushye. Hari ukuntu amarangamutima yawe ananiwe, arushye, yaguye muri depression, agaciyeho kose uhita ubona ko ari ikintu kinini kandi kiri negatif, kandi kidafite igaruriro, kandi kirangira nabi, kandi kimeze nabi. Aranyanga, uvuga akantu umuntu agahita yumva ikindi kintu kiremereye kandi muri negatif we. Ugahita ubona abantu bose ku isi barakwanga, umuntu wese watinze kugutelefona aranyanga, umaze umwanya kwa muganga nta n'umuntu wabwiye ko urwaye, ariko ugahita wishyiramo ureba nta muntu n'umwe ku isi, abantu ni babi. Abantu mujya mwumva n'izo mvugo ko bisigaye ngo abagabo, abagore, abantu ni babi, abakire si abantu. Imvugo zideprimishije zerekana ko abantu barushye.
badeprimye mu marangamutima yabo. Rero icyo kintu nukibonaho ukabona ko ibintu byose usigaye ubibona muri negatif kandi ukabiha uburemere ukabiremereza cyane. Urumva umugabo niwe yakubwiye nabi cyangwa umugore yakugize gutya akagutunga urutoki cyangwa akaba yaguhamo n'urushyi bitewe n'ukuntu asanzwe ahubagurika muri kamere ze, ugahita uvuga uti ngewe ndabona uyu muntu azanyica. Dore abantu benshi babayeho, ntago ndi kuyishyigikira icyo kintu, please ntago nshyigikira umuntu ukubita umugore we cyangwa umugabo. Ibintu byo gukubitwa ni daimoni, ni satani, ni inka ntizigikubitwa rwose. Ariko hari igihe bibaho, tubyongorerane tubivuge gahoro. Hari ababyeyi ba kera bagiye babana n'abagabo bameze gutyo, bagasazana bakubaka ingo bagasaza. Ariko muri iyi minsi twebwe kubera za depression zihari, arambura ukuboko agiye kugukubita, ugahita ubona ukuboko ukakubonamo umuhoro. Turi no mu isi yuzuye amakuru y'impfu nyinshi za covid tuvuyemo, za stati, ibintu no gupfa, ibintu n'abapfuye, ibintu n'impanuka. Muri makuru menshi habamo ibintu byo gupfa no kwicana. So ku buryo byoroshye ko umuntu arambura ukuboko ugahita uvuga uti aranyishe. N'amakuru y'abagabo bisha abagore, abagore bisha abagabo yabaye menshi. Noneho tukaruha mu marangamutima, tukaba deprime. Buriya iyo umuntu aguhunze ngo atanyica, n'amakuru menshi y'ubwicanyi n'urupfu aba afite muri we. Pas nécessairement ko umuntu wese wagukubita yakwica. Bibaho, turabizi izo kesi zirahari nyinshi, abantu bagiye bica abantu babana pe. Turacyamaganya icyo kintu kiragatsindwa mu izina rya Yesu. Uwo ni satani mubi. Ariko turi kwivugira ibimenyetso bya depression, ko akantu kose ubona utangira kukagira akantu karemereye cyane. Urumva ukakaremereza aho ngaho, umenye ngo ubutangiye kurwara. Kandi mugabo uri kundeba, mugore uri kundeba, ugikubita umugore wawe n'ukuri nyemerera tukunenge, tukugaye pe, tukugaye. Twavuganye ibihano umuntu yaho umukunzi we, fata ka distance gatoya basi ujye mu kindi cyumba turabikwemereye, cyangwa se ushaka ahantu ubugiye. Nubwo kwahukana atari ibintu bigezweho, nabyo biri bizarre, ariko aho kugira ngo ukubite umuntu, genda ahantu mare y'icyumweru, uzagaruka umujinya warangiye. Bene iyo mishinya yo gukubitana ikintu cyose ufite ukagikubita, ibyo ni signe ya manque ya maîtrise de soi. Ugomba kuba umuntu w'umugabo uzi kwimetriza, wazamura ukuboko. Herve yakozeho karate n'igisirikare, hari igihe twatonganaga hamwe zishari, ugiye kunkubita, atamwe ati nkawe nkukubise kweri nakubita hehe. Bigute umuntu w'umugabo akubita umuntu batari burwane ngo basubizanye harimo kimwe. Ako kantu ndakamukundira, ndakamushimiye Herve cyane. Mu bintu natinyaga kera ngiye kurongorwa, natinyaga, naranamubajije inshuro nyinshi, sheri uzankubita? Kandi hari umuntu yigeze kumbwira ngo kunkubita byakoro. Banza ntera umujinya, sorry Herve nambabarire. Ariko urumva kuba atarankubita ndabimushimiye. Gusa ako kantu yarakambwiye numva kararyoshye. No muri karate yo biga kurwana cyangwa mu mategeko y'igisirikare, kirazira kurwana n'umuntu mutafite imbaraga zingana. Musubizanye, mukubita ingumi gukubita iyindi, murwane wumve ko mirwano kameme yabaye box iryoshye. Ntago bafata umu boxer nka babandi simbaza amazina, umu boxer ukomeye ngo bamuhuze nanjye ngo tugiye kurwana. Ntago naryoshya n'uwo mukino. Ariko fata abantu babiri bafite imbaraga. So twanengaga abantu barwana bakubitana mu rugo rwose. Icyo kintu please turakugaye. Genda muri karate, genda ufate ama exercice menshi a training umuntu kugira maîtrise de soi, ku buryo amaboko yawe yatoza ko akabaye kosa atari kurambura ukubita umuntu, urwana ukubita imigere, n'ibintu bitiyubashye. Turi kwiga, ndabizi nawe uri kundeba, turi abantu bevoliwa, turi abantu bemera changement. Uyu munsi ushobora kuba ukubitana, ariko ejo ukomeze ukora izo maîtrise de soi. Uzanyandikire mu gikari umbwire ngo isimbi ngo mpa technique atuma umuntu agira maîtrise yo kwifata ku buryo ntakubita umugore wanjye cyangwa umugabo wanjye cyangwa n'umwana kukubitagura bizarma. Ndavuga gasinye zerekana depression, ubwo n'uwo muntu nawe kamema barwaye. Akandi kantu ka gatanu, sibyo, kazagufasha kumenya niba
koko watangiye kugwa muri depression. Ikintu kizagufasha nuko uzasanga uhora wibanda ku byahise mu masaha 24 yandi dukurema yo kuryama, ugasanga iteka uhora utekereza ibyahise, uri muri regret na remords zo kuvuga ngo iyo nza kubigenza gutya na gutya, iyo nza kudahita muno mugore, uba waguye muri depression. Kuko nukuvuga ngo ufite umunaniro ukabije, n'ububabare bukabije, n'ibikomere bikabije, uriyamvute, urumva ibyahise byarahise. Niba ujya ubona ibitekerezo byawe bihora mu byahise, amahitamo shana rifite kanaka iyo mbimenya nkahitamo ibitekerezo byawe byinshi, ntabwo ureba imbere hawe hazaza, ahubwo uhora muri past, uhora uregreta ibintu bitagenze nkuko wabishakaga. Iyo mbimenye uriya munsi nkagira gutya, ko kantu gakunda kuba cyane cyane ku muntu ugize wenda kibazo cy'inkuru mbi y'umuntu wawe upfuye. Hari igihe wumva uti iyo mbimenya nkamuvuza ku bindi bitaro, iyo nza kubigenza gutya, iyo nza kubigenza gutya, hari ntiyari gupfa, hari ntiyari kugira gutya. So ako ntagasinye k'umuntu utangiye kugwa muri depression iyo iteka. So mu rukundo rero utangira gusubira ukuntu mwahuye, ukavuma umunsi mwahuyeho, ugasubira mu bihe bya kera, atari mu rwego rwo kwishima, ahubwo biri kubabaze, kumva birakubabaje, namwemereye iki, namuproporoje iki, yari yandoze, ntago yaramfatiranye, utuntu turaho twakahise, ariko kandi nanone mu buryo bubabaje butuma urira. Icyo rero ni sinye yuko watangiye kurwara, cyangwa se uri mu burwayi hagati yo kwibaza kahise kawe, ibintu utari bushobore kuvanayo ngo bigaruke noneho bikore ubuzima bushyashya. So aho hose ni ahantu herekana ko umuntu ayarwaye, yarembye, kuko mu buzima busanzwe reba tufata urugero wenda rw'imodoka, parabrise ireba imbere nicyo kinini, niyo igomba kuba nini, kuko ugomba kureba imbere yawe. Akantu gatuma ureba inyuma ni akantu k'akaretroviseur gato kubitaho ijisho ngo umenye inyuma yawe uko hameze. So ni byiza kureba inyuma, ariko iyo kariya ka retroviseur uwafata imodoka akayishyiraho rwa retroviseur rukaba runini nka kuriya parabrise igana, nibaza ko imodoka yagenda isubira inyuma, nyine ubwo ntiwaba ureba imbere yawe. Rero iyo mu rukundo, mu marangamutima, muri relationship ugeze ahantu ureba inyuma yawe gusa, so uba warwaye. Wimagine iyo modoka igenda wirebera muri retroviseur, imbere ntuhabona, nyine wagenda ikinyuma nyuma wagonga, birababaje. Gusa ni sinye z'uburwayi turi kuvuga. Akantu ka gatandatu twavuganagaho ni uguhora wicuza kandi ufite culpability y'imyanzuro imwe n'imwe wafashe, ibintu byose ukabyishyiraho, kandi ukabyishyiraho nabi, ukishinja ibyaha. Ikintu cyose cyabaye ukumva ni wowe wagikoze, ninjye mubi, ninjye wakoze ibi, ninjye ugahora muri ibyo, ninjye wabiteye, byagenze gutya buriya ninjye wabiteye, guhora wiciraho iteka, wikilpabiliza. Iyo nayo ni sinye mbi muri relationship yerekana ngo uyu muntu ararwaye, amarangamutima yangiritse. Akandi kantu ka karindwi ni ukwitakariza icyizere no kwiyanga. Ni ahantu umuntu agera akumva icyizere cyawe ntacyo, ntabwo uzi impamvu yo kubaho, ntabwo uzi ikintu ushoboye mu buzima, shoboye iki nakora neza, performance zawe zose ukabona zibaye futi, nta kintu na kimwe uzi gukora, nta cyizere na kimwe cyawe wifitiye. Hanyuma ukagerekaho kwiyanga, sasa ukivumagura, ukiyanga, ntago nzi gukora, ndi umunebwe, ukapuya, ibintu byose biri negative. N'ubundi bari barabimbwiye ko nta kintu nzigezaho mu buzima, n'ubundi barambwiye. Reka nkubwire ngo amakosa yawe, nta muntu n'umwe udakosa mu buzima, nta n'umuntu n'umwe utagwa muri tank, n'igisebo kibaho. Hari igihe ufata imyanzuro rwose ugaseba, ifo kubyemera mu buzima. Ariko iyo watangiye kutabyemera ukumva uriyanze,
uba ugeze muri depression, uba ugeze ahantu habi. Ni ahantu umuntu wese aca ikibazo wakahaciye kuko biri normal, ariko kuhatinda nibyo turi kuvugiraho hano ko bigaragaza kurwara. Ko buri muntu wese agira akantu ko kwikilpabiliza, ko kwitakariza icyizere, ariko tupasuka ukabirenga ugakomeza urugendo. Rero iyo waguye mu mwobo munini muremure wo kwitakariza icyizere no kwiyanga, ukabona uri gutindayo, jya umenya ko kacanye maremare, kacanye umutuku, warwaye, warengereje. Kuhatindaho hano ni fo. Akantu ka 8 uzabona ukamenya ngo ahaho ntangiye kuremba, nuko uzatakaza ibyishimo n'umunezero mu buzima, ukumva nta kintu ufite na kimwe kigushimishije, nta n'umunezero ukigira, ukishakamo ibitwenge, ukishakamo umunezero wapi ukawubura. Icyo gihe ujye umenya ngo narembye, kabaye, ni sinye mbi cyane. Noneho ukabona aho hantu uranahatinze. Bibaho ko umuntu agira igihe cyo kutishima, cyo kutanezerwa bitewe n'akantu runaka. Ikibazo ahangaha muri ibi bintu byose twagiye tuvuga bibaho mu buzima, ni ibintu bicaho rwose, ukumva urarakaye, urababaye, ntabwo wishimye, nta nubwo unezerewe. Ariko noneho turi kuvuga mu gihe aho hantu hatinze, kuhatinda bakubwira yuko ubushakashatsi bwakozwe, ntago nibuka igitabo nabisomyemo, ariko bakubwira ko hari mood utagomba kumaramo iminsi 3, nuvuga ngo amasaha arenga 72 yo kugira mood y'agahinda cyangwa y'umubabaro, ku buryo bidasimburwa. Ubirebye neza ko hari igihe ushobora kugira ngo urababaye icyumweru cyose, ariko wacishagamo ugaseka, wacishagamo ugakora indi mirimo. No, turavuga agahinda n'umubabaro no stop amasaha 72, ubwo ni iminsi nk'3, cyangwa se wenda ugatakaza juste ibyo byishimo n'umunezero, ukabona ukwezi kurashize, amezi 2, amezi 3. Hari ibyo bita depression yoroheje, ariko hari na depression noneho ibiri fort, ku buryo ya indi remereye, bigusaba imiti, bigusaba n'ibindi bintu turi buvuge mu muti w'amadepression. Ibinini birahari, n'imiti yindi yagufasha kuva aho hantu. Ubwo nukuvuga ngo uba wamanutse cyane. Niyo mpamvu yo kwiga bino bintu no kugira ngo ujye ubyirinda, uveyo hakiri kare, kandi nubona utangiye kugumayo ukore ibishoboka byose uveyo, kuko hari igihe ugerayo ukagwa muri down, mu ndiba cyane y'iyi depression, ku buryo kuvayo bikunanira, ugatangira kujya ku miti n'ibindi bintu bigufasha. Ikintu cya 9 gihari kizakwereka ko warwaye, watangiye kugwa muri depression igihe uri mu rugo, muri relationship, no kuhorana ibitekerezo byo gupfa no kwiyahura. Utu tuntu twagiye dukurikirana ku kuntu nagiye ntuvuga, ni ibintu bigenda bihererekanya, bigenda bihana imbaraga. Rero hari igihe ugeraho kutinda mu mubabaro, mu gahinda, mu kwikilpabiliza, na bya bindi byose twahoze tuvuga, ugera ku rwego aho noneho utakaza ibyiringiro byo kubaho, ukumva ntabwo ushaka kubaho, ukumva iteka urashaka gupfa mu buzima, icyakubera cyiza no gupfa. Ubwo no kuvuga ngo hari naho urenga urwego rwo kubyifuza, ukanabigerageza kubishyira mu bikorwa, ari byo twita kwiyahura, kwiyambura ubuzima. Ni depression ugeraho ukumva kubaho ntacyo bimaze, birarutwa nuko wapfa. Ugahora wumva urupfu rushaka uruhamagara, n'ibinini no kunywa ibinini, no kwiyahura mu nzira, no gutwara imodoka nabi ngo bakugonge, n'izindi tentative zose tujya twumva. Bagiye kwa Makuza, bagiye Nyabugogo, handi kwa Mutangana. Hari ibintu byinshi bituma buriya nubona umuntu ageze ku rwego rwo kwimanika, rwa depression igera ahantu ho kwiyahura, ntabwo n'uburwayi bukomeye, biranababaje. Sorry ku bantu bageze kuri urwo rwego, ariko nawe niba uri gutinda muri iyi mibabaro n'agahinda bene aka kageni, ukeneye ubuvuzi bwihuse, kuko iyo please ukomeza gutinda ugera muri yandiba cyane,
kwiyahura ni akantu koroshye kuri uwo muntu, nuko twebwe tubibona nyine twabibona umuntu yiyahuriye umugabo, umuntu yiyahuriye umukobwa, umuntu w'umugabo ariyahuye, ubivuga gutyo kuko utaba uzi urugendo amaze amanuka muri iriya ndiba. Kuri we kumanuka kuri etaje akamanuka hasi ni akabazo koroshye kuko aba yaramaze igihe kinini amanuka ahantu hagira, so bitabujije ko abarimo n'umwuka wo kwiyahura. So hari igihe rero bigusaba no gusenga ugahangara umwuka uri kugutera izi depression kuruta izindi remede ndibuze kuguha nazo zishoboka. Hari umwuka uri inyuma ya depression, so hajeho rero n'umwuka w'urupfu kugendaho benshi iki kibaya banagipfiriyemo. Atari gusa kuvuga ngo ariyahura, ariko hagiye haza indwara zihuse tellement tu as trop sollicité la mort, urupfu rukakuza kugusanga uvuga uti ndashaka gupfa ndumva nta mpamvu yo kubaho. Umwuka w'urupfu kaza, ushobora no guhura yego n'imbaraga zose z'umwijima n'uburwayi bukaza bugahita buguhitaniramo. Kubera iki? Wamaze igihe kinini uhamagara urupfu narwo rukakwitaba. Sorry ku bantu mugeze kuri etape, mugarukirizaho please, garukiraho ngaho, nta mpamvu yo gupfa, turagukeneye cyane. Akanyuma ni igihe umuntu ageramo akumva nta santima afite, nta santima uba ugifite, nta n'impuhwe mu buzima bwawe usigara ufite. Iki kintu ni sinye mbi mwoka byaramwe. Ni ukuvuga ngo aha hantu ho nta santima, abantu bavuga ibintu bigushimishije, abantu bavuga ibintu by'ubwenge biri ku murongo bawumva ntacyo bivuze, abantu watirwa n'abantu bavuga ibintu bibabaje. Ushobora kwishimira kubona umuntu uri kwikatagura, abantu banadeprima gutyo, agafata urwembe akikeba agashimishwa no kubona ari kuvirirana amaraso, cyangwa se uwo ashoboye akamuviririsha amaraso. Ari nko gukubita cyane umwana we, gukubita cyane umugore wawe cyangwa umugabo wawe, kuvusha amaraso, ugera kuri level aho ushimishwa n'ibintu biri bizarre bibi. Iyi nayo ni daimoni, ni umwuka mubi, ariko ndiho ndahakubwira nka sinye ya depression ivuga ngo umuntu ugera ku rwego aho nta santima ugira, umeze nk'ikintu cy'igikuke, nta n'impuhwe mu buzima bwawe, ukumva nta n'impuhwe, kugera ku rwego aho biri normale ko uwo umubyeyi atakariza impuhwe umwana yabyaye, umwana wabyaye akagutakira ukumva ntabwo uri kumwumva. Iyo ni sinye ya depression ikomeye, gutakaza santima, gutakaza impuhwe no gutakaza sense y'ubuzima. Ukabona usigaye ushimishwa n'ibintu bitagushimishaga kera, ibintu tubyiteje meskize kubivuga by'ubugoryi, sigara ubona nibyo bintu bigushimishije tu, bintu biraho, ibintu bitambamye. Umuntu uvuga ibintu biterekeranye ukumva nibwo wishimye, umuntu uvuga ibintu bibabaje kuva nibyo biri kukwatractinga cyane. Jya umenya neza ko ugejeje kuri top ya depression. Harimo n'abakunda kuryama cyane, akakunda kuryama ibitotsi bidashira bikaba byinshi. Nahoze mbabwira ngo ndabongeza, ibitotsi byinshi, umwanda mwinshi, ukumva ushimishijwe no kubaho ahantu hasa nabi, nta suku ihari, ntugishaka koga, ntugishaka kwambara, ntugishaka gusa neza. Ibyo byose ni ibintu byerekana ko amarangamutima yawe yashwanyaguritse, urembye ku rwego rwa hatari. Hanyuma ikintu nagusaba imiti ni myinshi, ntago ndi buyivugeho uyu munsi cyane, ariko biragusaba kuvuga ibintu bikubabaje. Hari igihe kubera kubika cyane ugeraho ukabona ntabwo ukizi n'ikintu kikubabaje cyangwa byaranatambutse, ariko wasigaye umeze nk'ikirobo kiraho. Bigusaba rero guhura n'abantu babugenewe bashinzwe kuganiriza abantu, bashobora kumva context yawe y'umubabaro wawe, ukamushaka mukaganira, cyangwa inshuti yawe cyangwa undi mubyeyi uzi wagutega amatwi ukamubwira uti ndashaka ko tuganira. Nta rusaku, nta bantu batambuka, nta amatelefone asona kubwira umuntu akwitabiraho amatelefone.
hari technique zo kwakira abantu. Niyo mpamvu haba aba counselors cyangwa aba psy, abantu bashinzwe kumva abantu, kuko abazi technique ari bukoreshe na atmosphere ari bugushyiremo kugira ngo uvuge uvaneyo bya bintu byose. Rero umuti wa mbere ni ukubikurayo, ukabivuga, ugategwa amatwi, ukareba umuntu gutega amatwi kandi ari professional, atari bugusesereze ngo atangira gutunga intoki akubwire ngo aha wagombaga kubigenza gutya. Iyo umuntu arwaye bene ako ngako nabwo umubwira ngo wagombaga kubigenza gutya, ugomba kumutega amatwi kandi ukamwumva, ukamuhobera, ukamushimira, ukamwereka urukundo. So nibyo imitindi tuzabivuganaho, ikiganiro cyahita kiba kirekire, ariko ni ukwirinda rutine za buri munsi, imvuye ahangiye rimwe na rimwe mu buzima ni ngombwa ko tuburiza rutine. Uko watangiraga ibintu ntaba ari kubitangira, ugahindura ibintu, byaba ngombwa n'ibintu muri salo ukabihindura, byaba ngombwa ugahindura icyumba uraramo ukajya mu kindi cyumba, cyangwa se ugashaka ahantu uba ugiye kugira ngo uhindure mire wabagamo. Ni byiza wamubarira ari umugore wawe cyangwa umugabo wawe utangiye kubona ageze kuri iyo level, wamuha uruhushya akagira ahantu ajya. Ubuzima nibwo bwa ngombwa, niyo wamwishyurira itike akaza muri Afurika just kugira ngo arinuinga ibitekerezo, kuko ubuzima guhora dukora ngo turi gushaka amafaranga, iyo watangiye kugwa muri depression n'ubundi uba utangiye gukorerayo kuzivuza cyangwa kuribwa n'abandi wowe byakunani. Rero ni byiza ko twishaka mu mwanya wo kuruhuka, wo guhindura rutine, wo gushaka umuntu muganira, ugatanga ayo mafaranga y'umukansela. Mugomba kumenya ko nabyo babyishyura ko aba yatanze umwanya we n'amatekinike yarabyize, yishyura n'ahantu akorera hishyura. So murakoze cyane, mwari kumwe nanjye Isimbi rya Yesu. Ndabakunda cyane. My family, my first ministry.